nuzaza ugera ahantu ibibazo bikaba byinshi mu mutwe. Whenever you have questions in your life, uzusubiza uhaye kubaza uwo shitani nibihe ubibwire mu imbaraga z'umwuka wera zirahari. you should answer to the devil and to the seasons that it is by the might of the Holy Spirit. Imana izayitegereza igikuta kiri imbere yawe, ikareba imisozi iri imbere yawe, ikakubwira ngo komeza ugende. And God will look at the walls in front of you, and the mountains in front of you, and tell you, continue. Nukwiziko hari imbaraga. The reason why he says so. Guhagarara imbere n'ibikuta by'amabuye. Hallelujah. The reason why. Ndagira ngo dusome muri Zekariya. Shall read in Zechariah. Igice ni cya 4 umurongo ni wa 6. Umurongo wa 6 aransubiza ati ijambo Uwiteka atumye kuri Zerubabeli ngiri ati si kubw'amaboko kandi si kubw'imbaraga ahubwo ni kubw'umwuka wanje niko Uwiteka nyiringabo. This is the word of the Lord to Zerubbabel, not by might nor by power but by the Spirit, says the Lord of hosts. Umurongo wa 7 verse 7 wa musozi munini we wiyitiki imbere ya Zerubabeli uzaba ikibaya, azazana n'ibuye risumba yandi barangurure bati nirihabwe umugisha nirihabwe umugisha. Who are you, O great mountain? Before Zerubbabel you shall become a plain, and he shall bring forth the capstone with shouts of grace to it. Umurongo wa 8 verse 8 ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti amaboko ya Zerubabeli niyo yashizeho urufatiro rw'inzu kandi amaboko ye niyo azayuzuza, maze muzamenya yuko Uwiteka nyiringabo ari we wabantumyeho. Moreover, the word of the Lord came to me, saying, the hands of Zerubbabel have laid the foundation of this temple. His hands shall also finish it. Then you will know that the Lord of hosts has sent me to you. Umurongo wa 10 verse 10 mbese hari uwahinyura imishinga kandi bazanezerwa babonye Timazi mu ntoki za Zerubabeli, kandi ibyo birindwi nibyo maso y'Uwiteka acurangana mu isi yose. Verse 10 who dares despise the day of small things, since the 7 eyes of the Lord that range throughout the earth will rejoice when they see the chastened capstone in the hand of Zerubbabel. Ijambo turi busengeremo uyu munsi ni iringiri. The word for our prayer today is, ni ijambo rivuga ngo hari imbaraga zirandura imisozi. Says there is power that can move mountains. Ndagira ngo umbwirire mugenzi wawe umubwire ngo hari imbaraga zirandura imisozi. I want you to tell your neighbor that there is power that uproots mountains. Ndongera kandi ngo umubwire ngo hari imbaraga zirandura imisozi. Say it again, there is power that uproots mountains. Uyu munsi wa none cyangwa aya masaha today or at this specific time tugezemo n'ibindi bigiye gukurikira n'ibizakurikira mu minsi 40 and the things that shall follow in the 40 days, nuko tuzahagarara muri izo mbaraga zirandura imisozi. It is that we shall stand in the power that uproots all ijambo the mountains. ry'Imana ryavuze ngo hari imbaraga ziruta izo dusangana. And the word of God says there is power that's greater than the hari one we imbaraga have. ziruta izo wavukanye wowe. There is power that's greater than the one you were born with. hari imbaraga ziruta izo warusanzwe uzi. There is power that's beyond, far much greater than that which you know. Sema hallelujah. Say hallelujah. Izo mbaraga zirahari. That power is available. kandi zirabishoboye. And it is capable. Umuhanuzi Zakariya aza kuri Zerubabeli, and the prophet Zechariah went to aramubwira ngo Zerubbabel. yewe Zerubabeli iriya misozi uhora urangiza imbere yawe uko ingana n'uko iresha. And he said to Zerubbabel, the mountains that you see ahead of you, warayitinye you are afraid of kubera them kuyumvisha ubwenge bwawe, because you try to kubera understand them with your kuyumvisha mind, experience ya, because you try to look at them with your own kubera experience, kuyumvisha imbaraga zawe za kimungu,
because you relied upon your human power. ndagira ngo nkubwire yuko imbaraga z'umuntu zifite limite. I want you to know that there is imbaraga limit zacu to human zifite aho power. zigarukira. I want you to know that there is limit to human imbaraga power. z'ubwenge zifite aho zigarukira. The power of the mind has limits. aramubwira ngo yewe Zerubabeli, And he said, "O Zerubbabel, ntabwo ari ukubera amaboko yawe it is not n'imbaraga by zawe, might nor by niyo power. mpamvu wananiwe." That is why you failed." maze amubwira izindi mbaraga zitangaje. And he spoke to him about a different type of power. aramubwira ngo ibyo byose bizashoboka kubera imbaraga z'umwuka wera. And he said, all of that will be possible because of the power of the Holy Spirit. nuzaza ugera ahantu wumva ko wagonze igikuta, When you reach to a point where you find ukumva hari aho your back is wageze against the ugakubita wall plafond, and you hit the ceiling, uzubwira aho wagarukiye uhabwire ngo izanje zagarukiye aha, hari izindi ziruta izanje zazirira stay imisozi. there and tell the wall, tell the ceiling that my power is limited here, but there is another power that's beyond this limit. tuvuge ngo haleluya. Hallelujah. mwongere cyane haleluya. Hallelujah. ikibazo tugira cy'ubukirisitu The problem with Christianity ni ukugira imirongo mu mutwe is that we have so many verses in our ariko head, tutazi ko ari realite, but we know little about its reality. tudafite kumenya no gusobanukirwa ijambo ry'Imana, imisozi yaducogoza kandi ikatwicaza hasi. Without knowledge and understanding of the word of God, these mountains can just sit on us. ariko iyo wamenye ko icyo Imana ivuga ari ukuri, But when you have understood what God says that it is true, you will be fearless. sema haleluya. Hallelujah. ndashaka kubabaza muri experience yanyu, I want to ask you in your own experience. nta munsi n'umwe wigeze ubona ko imisozi ihagarara imbere yawe ukabura inzira? Haven't you once seen that the mountains were too tall in front of you ntabwo and Imana you had no way out? ntabwo ari Imana y'amakuru yo gutonda God is not the God of news only. kuvuga amakuru gusa ngo Just going around Oya, speaking about the news. That's not about it. Imana yacu ni ukuri Our God is true. kandi ibyiza ivuga ni ukuri. And whatever He says is uzusubiza true. inyuma ubi experiment urebe. You need to live that. You need to experience that. Hallelujah. bamwe baza bicara aha bakibaza ukuntu biza amashuri bakayarangiza, cyangwa bakibaza ukuntu bashatse bakubaka ingo, bakanibaza n'uburyo bashobora kuba hari abantu bazima bubahwa, uwareba mu mateka yawe ugatangara nta mbaraga zawe zari zihari, wakagombye kubona Imana n'imbaraga. Some of you are seated here and you see the way they are respectable, you see the way people are very much afraid of them, but when you look at their past, there is nothing into their past that can give them that name. baza bareba mu mateka y'ubuzima bwabo, Imana ikamuha amasezerano, yarangiza akavuga ngo ese bizaturuka inzira yava. Some people will sit down and God would speak to them and give them some promises, and when they look at their lives, they're like, when and how shall this be accomplished? uri muri abo bantu bibaza izo bibazo, uyu mugoroba ngiye kuguha igisubizo. Now, if you are among those people that are asking those questions, haleluya, uyu I'm mugoroba ngiye kuguhereza igisubizo giving you an answer tonight to those questions. nuzaza ugera ahantu ibibazo bikaba byinshi mu mutwe, Whenever you have questions in your life, uzusubiza uhaye kubaza uwo shitani n'ibihe, ubibwire mu imbaraga z'umwuka wera zirahari. you should answer to the devil and to the seasons that it is by the might of the Holy Spirit. muvuge ngo amen. Hallelujah. Musa yigeze guhagarara imbere y'ubwoko, abona inyanja itukura, aribaza ngo ese birava hehe. One day Moses stood in front of the ocean. imbaraga ze zose zarangiye, experience yiwe yahagaze, n'ibindi byose byahagaze. His experience had stopped and his power was limited. Imana iramubwira ngo bwira ubwoko bukomeze bugende. And the Lord spoke to him and said, tell my people to keep walking. bugende kandi kera bwahuye n'igikuta. And it was like, where will they go? Yet there is an ocean ahead Ningo of us. kuvuga uyu mwanya nagerageza kwirukanka nkiruka, nagera hangahura n'igikuta cy'amabuye ngahagarara, Imana ikambwira ngo komeza ugende nyure. It's like me walking and then I face the wall and the Lord nahuye n'igikuta cy'amabuye, komeze ngende nyure he.
And the Lord would say, continue. Where shall I go if there is this big wall? Imana iza yitegereza igikuta kiri imbere yawe, ikareba imisozi iri imbere yawe, ikakubwira ngo komeza ugende. And God will look at the walls in front of you, and the mountains in front of you, and tell you, continue. Nukwiziko hari imbaraga. The reason why he says so, hallelujah. The reason why he says so is that he knows there is power that can move those mountains. Let me ask you this. Isn't there a place where God asked you to continue, yet there was no way? And you would ask yourself, what God is saying to me? How shall I continue? Where is the way forward? And Moses told his people, the Lord says, just keep walking. And the Spirit of the Lord, who comes from the nostrils of the Lord, breathed. Nimwumve imbaraga zirenze iza ziridura imisozi ayaruguru yose aravura ayepfa rirukanga ubutaka bwamabwumuka arababwira ngo nimukomere. Water from the right froze, and on the left there was no water anymore, and it was dry land, and they walked. Nibura abo banyuzemo hamaze gucikamo Yosuwa watsimbuye Musa, Imana iramubwira ngo ubwira abantu Yorodani yuzuye nibakomeze bagende nimanyuremo. And then after Moses, when Joshua came, the Lord spoke to him and said, have them continue to walk through the waters. Bwira mugenzi wawe ngo hari imbaraga ziruta imbaraga zawe, hari imbaraga zazirudura imisozi. There is power that's greater than your power that's greater than the power of mwaba mwakurikiye muvuga ngo haleluya. Hallelujah. Izo ngizo nizo tugiye kwambara mu minsi 40. That is the power we are going to be clothed with in the 40 days. Hallelujah. Iyo tubwiye abantu ngo baje mu minsi 40 bazabagira ngo twagiye gukina. When we ask people to go in the 40 days, they think we are joking. Iyo twicaye hasi cyangwa dupfukamye, when we sit down or kneel, tuba twatunyeganyeza imisozi. We are just shaking the mountains. Ikanyeganyega tudahaga tutaye tugenda tukanyeganyeza yose kariduka. We are seated or kneeling down, but we can shake mountains and they fall. Maze Zakariya abwira Zerubabeli ngo ni witegereza uriya musozi ngo uzubwira ngo se wa musozi we uza wiyitika imbere ya Zerubabeli. Wewe ni Zerubbabel. When you look at hallelujah, uzubwira ngo se wa musozi uza wiyitika imbere yanjye. What do you think you are in front of me? Hari imisozi ifite amazina menshi imbere yanyu. There are mountains that have different names. Buri wese afite umusozi ufite izina rye. Each one of us has a mountain. Amen. Hallelujah. Reka ndebe abantu bafite imisozi ifite amazina bifuza ko yarinduka muri iminsi 40. Bazamura amaboko ndebe. Raise your hand if you have a mountain ahead of you and you want buri them musozi to be ufite changed. izina ryawe tugiye gusenga uvuge mu izina ububwire ngo wa musozi we wiyitande. As we pray, I want you to call that mountain by name and ask it, who do you think you are in front of me? Muzi gituma tutagira kwizera kandi tuza tugira imbaraga tuza twishima. Do you know why we don't have faith yet we have power and we can't even rejoice? Abantu batagira na experience n'Imana baragowe n'abantu baragowe. People who don't have an experience with God, they are really in trouble. Turacavuga gusa ngo Imana ya Abrahamu, Imana ya Mose, Imana ya Yoshua, Imana uzuvuga ibyo n'ukuri kuko byabereye kugira ngo bitwigishe. Nurangiza ujye mu buzima ubari imigisha ubari neza uvuge ngo ineza y'Imana naye hari umusozi waridutse. Yes, it is true. Umenye uwo musozi. Yes, it is true that the Bible says it's the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. But at that end, then count what God has done in your life and look at the mountains He has removed from your way. Sometimes when I preach, nimbari za do nimbari zara nimbari biki aho bikananira ariko payi numvindiri nzavuga iyo neza nzavuga iyo neza nzavuga iyo neza ngiriho. Bankubariza mugenzi wangu se hari neza wabwira wavuga y'umusozi Imana yari. Ask your neighbor, do you have something to say about the goodness of God?
nzavuga iyo I shall neza. speak about God's Oh, goodness. nzavuga iyo neza. Nkiriho. Twikirize twese tuvuge ngo amen. Let's say amen. Mwongere cyane amen. Amen. Mwongere cyane amen. Amen. Abantu nk'abo nibo baza binjira muri 40 jours bishimye banezerewe. People like you will enter the 40 days with Kuko joy. iyo bagiye kwinjira muri za mbaraga zirenze ubwenge bwacu, zirenze imbaraga zacu, bakamenya ku mwanya ugezeho kuridura ibikuta, uza winjira uhawe uririmba. Because when they start to enter into the power that will transform things and change the mountains, they just Ukazubwira abantu ngo rejoice. Imana yanje igiye kongera ubuhamya, igiye kongera And you'll be ineza. talking to people and saying, Imana my God yanje is going igiye to add kongera on my ubuhamya hejuru y'ubundi, witness. bwa bundi Imana yakoze. God is going to add on my testimonies. Ayi, muvuga ngo haleluya. Hallelujah. Mwongere cyane haleluya. Hallelujah. Imbaraga zirindura. Izo mbaraga tuzinjiramo gute? How do we Zirahari. access that power? It is Ikibazo nuko available, tudashaka kuzinjiramo. but it is just that we don't want to access the power. Iyo ibihe bigeze bigufasha kwegera Imana, kwegera gusabana n'Imana, uhawe usabana na Holy Spirit, wewe na Holy Spirit mukivanga, icyo uvuze kikariduka. When you are in the season of drawing close to God and you are in connection with the Holy Spirit, whatever you will say shall come to pass. Turi kumwe? Are we together? Ubundi Imana yashize à notre disposition izo mbaraga. God Nitwe has tuzinjiramo. availed that power for us. It is up to us to access it. Ibihe by'amasengesho rero ni ibihe twinjiramo maze tukicara muri izo mbaraga zatingatinga zikasenyura imisozi. Now, when we are entering in prayer, that's when we access that power. Hallelujah. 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 Eliya yari umuntu nka Elijah was a man just like you and yarasenze I, and he yinjira muri prayed. izo mbaraga He entered zihebuje into the izindi power. mbaraga arategeka tanga commandement. And then he ordained something. Ni umwanya wa buri wese It is time for each individual in his 40 days wo kuva mu kuganya for you to come no from gutaka ayiwe nzagira worrying ndi mana and yanjye ese njyewe naje mperekeje abandi and wavuye muri question. aya maganya ukinjira mu mbaraga zigufasha noneho Why don't kutaganya you come ako out of tugategeka. why don't you come out of worrying and you go into the power for you to order things to happen? Iminsi uhoze mu maganya uba mu maganya uvuga ngo naje mperekeje abandi iranganita ni myinshi cyane. How many days have that been that you've been worried and crying? None se wahinduye ibihe ukaja noneho mu bihe byo gutegeka ayo maganya gashira. Now, why don't you just change your seasons and then you access the season where you are going to change things? Dushobora guhindura ibintu uri umunyantegenge. You cannot change anything when you're weak. Ugomba kwinjira mu mbaraga You have to enter in the power. kandi ugomba kubigiramo uruhare. Ni choice yawe wowe. And it is up to you to decide to do that. Iyi si ntawe uzakugirira impuhwe No one is going to feel sorry for you in the world. nutabanza kuzigirira wowe ku giti cyawe. Uratekereza ngo ninde uzakugirira impuhwe? If you don't feel sorry for yourself, who do you think is going to feel sorry for you? Ijambo ry'Imana riravuga ngo kuva kuri Yohana umubatiza ukageza none ubwami bw'Imana buratwaranirwa. And the word says that from the days of John the Baptist until today, the kingdom of God is violent. Va mu guhora wigirira imbabazi wiki Stop sitting there and worrying about yourself and tera intambwe crying. ukandagire mu mbaraga Step zihebuje up izindi. and enter into power. Nuzigeramo Once you enter, uzatanga itegeko ibyari bigize iminsi ari imisozi you will bizari. order things to change. Kandi uko ni ukuri. Hallelujah. Uko ni ukuri. And that is true. Ni ibintu tuzi dufitiye ubuhamya. Impamvu z'ubona Satani arwanya gusenga nuko azi ko ukandagiyemo ugakandagiramo ubugeze uba winjiye mu gifaru cy'umwuka. That's something
true that we know and we have witnessed. That is why Satan does not want you to enter in the moments of prayer, because he knows this power. hari abankurikiye bavuga ngo amen. Say amen if you're Turi following kumwe me. muvuge ngo haleluya. Hallelujah. Winjire mu masengesho Enter the prayer moment wumva ko icyo cyemezo wafashe kigaragaje ko wikunda. understanding that the decision you have made Tukajije ureba shows abana. self-love. Ubanze wikunde yewe uve muri iyo buzima bwa mediocrity. Start Wumva with ko yourself. wikunde, uvuge ngo ngiye guhindura amateka. Start with yourself and say, I'm done with mediocre life. I want to change my life. Uzahora mu bintu bavuga ngo abandi bana dore uko bameze. Why? Ibo bavutse bata. Wewe wagize kurakara gutagatifu ukumva ko amateka yawe yahinduwe. You will stop saying, you see, other people have been lucky. No, you will have to stop that. Sigara hakurya y'akagezi ka Yaboki urwanirira umugisha wawe. Stay on the other side of the river for you to fight for your blessing. Yakobo yakomeza ayi Imana we nukuri Esau araje ayi we turashize we ayi Imana we ntwayibona babana we yari kubabaga. Had Jacob sat there to cry and worry about his brother Esau, he would have stayed there. Arabambutsa arangije kubambuka sigara hakurya y'akagezi ka Yaboki maze ahura n'umugabo aramufata. He had his family cross the river, but he stayed on the other side and he encountered the man. Abwira Yakobo atariko wandekuye wa mugabo wabaye kunde kunsinkurekura. And the man told Jacob, why don't you let me go? Jacob said, I'm not letting you go unless you bless me. Atingeretse umpaye umugisha sino turapfana nawe. Kufa ni kufa. Not until you bless me, I won't let you go. Nzantekereza ukuntu uwo mugabo ari we marayika w'Uwiteka. Ubundi marayika w'Uwiteka mu isezerano rya kera ni Yesu. Ukuntu yari kwareba umugabo haye umwinaganikaho atereka ndebe ko ari umugabo wafashe icyemezo kidasubira inyuma ngo amaze akubita uyu mutsi ubundi umugabo uzi gusikama sikamera ku kuguru maze arawukanda ngo awukanda ukuguru kurahuka ngo guhuke ati sinkurekura amwireretaho kuguru kutagiye gufata ndekura ahubwo turapfana aramubwira ngo sha witwa ati nitwa Yakobo atuhindutse Israeli kuko wakiranije Imana n'abantu. Uranesha. Turi kumwe nimufate marayika w'Uwiteka ndimumurekure amazina yanjye arahinduka. Hold on to the angel of the Lord as Jacob did, that he fought with the angel of the Lord until he broke his leg. And then he asked him, what is your name? He said, Jacob. He said, from now on, you are called Israel because you have fought with the Lord and overcame. Hold on to the Lord as well. Hari abantu bavuga ngo amen. Say amen if you heard me. Hari abahaye banumva bavuga ngo amen. Amen. Nabari online bahaye banumva muvuge ngo amen. If you're online, say amen as well. Hallelujah. Ifuarashe. Iby'Imana ndugu yangu. The things of the Lord, you have to be violent with them. You won't just receive them easily like that. You fight for them. Iminsi 40 twinjiremo dupfukamaha tagira ukunyeganyeza Imana ibone ko wafashe n'umutingi tube ivuge ngo amateka 40 days you are going to spend in front of the Lord. Igomba guhinduka amata. All your mountains have to become valleys. Hallelujah. Hallelujah. Tugiye gusenga. We are going to Narimo pray. numva narize ngo ndavuga umwanya mutariko ntangiye kumva ko ibintu byuburuka ariko ndacafite icumwero reka mbirekeraho. I still have the whole week to speak. Hallelujah. Muvuge mwese hallelujah. Hallelujah. Mwongere hallelujah. Hallelujah. Ndagira ngo ugire gutya. Mwese mugire gutya. I want you to hold your fist like this. Uvuge ngo impinduka z'ubuzima bwanje ziri mu biganza. And say the change, the transformation that I want in my life is in my impinduka z'ubuzima bwanje ziri mu cyemezo ngomba gufata. Is in my decision to make. Nutagifata ntushira imihari ku Mana. Kaze ya. If you don't make the decision, don't put the blame on God. That's on you. Amahitamo yawe arazana change mu buzima bwawe.
Your decisions will bring about change in your life. Ntabwo ari Pastor Aaron uzaguhitira. It's not Pastor Aaron who's Ntabwo going ari to Pastor Deo choose for you. uzaguhitira, ntabwo ari Pastor Mutama. Not Pastor Deo nor Pastor Mutama. Ninjiyemo avec détermination. You shall enter with determination. Iyo utarababara, When you haven't been hurt uburakare neza butagatifu, uhora kuri rond-point. and you are angry, Kandi With a ukibabarira holy cyane, anger. ukibabarira cyane. you will just run around Ariko biriya the umva nabishobora. roundabout. Abandi ko babishoboye. Abandi ko babishoboye. And Mwavutse you mu ndimi. worry, you cry about yourself and say, others have done this, but why have they Umukobwa made nkanjye it? nagira gutya, abandi bakobwa yewe bamaze kubarasha intuze amasezerano yabo. Wowe uracari mu butesi, va mu butesi. Vamo. Stop crying, stop childish Ndi crying. umuhungu iterambere vayo, abandi bahungu mungana imyaka bamaze guhindura ibintu. I don't see my progress. Stop that. Other men of your age have done something in their lives. Amen. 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 Guma ku muhanda wasame gutya gusa, gume wayure n'ururimi gusa uvuga ibyi, ndakwambia abandi bagusize. Don't sit there and just cry. I'm telling you that everyone else is gone except you. Bagusize. They have gone. Hari umugabo umwe witegereje aravuga ngo umuzungu iyo yicaye ngo abagusize. Ubundi ahandi yari yaramenyenze bari bazi imodoka, iyo washakaga kugenda wagendaga n'amaguru kiruka. None yaje kubona akabona umuntu yaje kugenda aricaye. Ati none ndatangaye. Umuntu azagenda yicaye. Yaje kugura kuti kabona neza umusozi akabwira abandi ati nubona umuzungu aricaye abagusize. Yego bwa mbere babonye imodoka. Ati none igitangaza kiragwira. Abantu baza bicara waje kugira kuti ukabona umuravyo ngo pya n'umuravyo uratinda. Iyo yicaye abagusize. Tibari babizi cyatumye bita umuzungu nibo ba mbere babonanye imodoka. Tibari bazi byari. Ati yampaye nkagiye ati kandi nabonye yinjira kicara. Ati piyo. Ati yaksha nubona ricaye ahubwo uzarangiye kera aragusize. Muzamufata ataricara ahubwo mwogenda nahagaze. Naho nubona umukristo apfukamye ari ku mavi. Tubwire ngo muraca ahagaze hano. Yagusize. When a Christian is on his knees, he's no longer with you. He has moved far away from you. He's mwavutse mu ndimwe musangirira ku meza amwe muryama mu nzu imwe n'ubuntu akarago akarenge ari mu masengesho tubwire ngo muracari hamwe. The day you will see that person in prayer, don't think you are together. Ntuzatangare umunsi uhayibona resulta ngutangare kera yarageze yo yageze ko yampaye nguzi ko wa muntu ibintu byahindutse tibyahindutse ubu bibonye nibuto zeze yahindutse umunsi yicaye agapfukama wuhaye udamara yagize umunsi yaje ahora hano 40 jours wowe gusuri mu munyenga muri loisir muri promenda yagusize tu es en train de perdre le temps wanyu ari muri course muri vitesse idahagara. When you see your brother, your sister moving forward in their life, don't wonder and try to think about where the blessing is coming from. It's an investment they have made back in the days when they were fasting, when they were seeking God. And this is just the result. Ndagira ngubwire mugenzi wawe. I want you to tell your neighbor. Sigaho. Gukomeza gukererwa. Stop delaying. Okay, ibyashize byarashize reka kumuri regere ngo yo ngo abandi bana barasenze muri 2020 2020 2019 ibyo byararangiye nuko ntakunduka ibigenjeje tangirira aho ngaho ureke gukomeza kuregereta hindura ibintu. The past is the past, don't regret it. Now start from now, change things. Abaririmbyi nimuze rero. Please singers come. Haraba nk'abakira ikintu bavuga ngo amen. Amen. Mwongere cyane haleluya. Hallelujah. Vuga ngo impinduka ziri mu kuboko kwawe. Just say that change is in the decision of my hand. Icugiye gufata muri imisi mirongo kurandura imisozi cyangwa ikomeza ihagarara imbere yawe. In the 40 days you are going to decide whether to uproot the mountains or to let them stay there. Ugenda utahi wanyu mu rugo utangire wuze apana papa untagufatira icemezo mama wawe madame wawe umugabo wawe cyangwa inshuti yawe wewe ku giti cyawe.
You are the only one to make that decision, not your parents, not your friends, not your wife, nor noneho nababwira iki kintu wibaza iki kibazo. Now ask yourself this. Kubera iki ngiye kwinjira mu minsi 40? Why am I going to enter into the 40 days? Nico kibazo mbasa ubanze niwumva udafite impamvu wireke. If you feel like you don't have a reason, you don't have an answer to that question, stop it. Iminsi 40 ni idini se? Do you think 40 days is just religious? Twaba tugize ibyago bikomeye bibaye idini rwose kuko twaruhira ubusa nta musaruro uvamo. Uza wibaza why ninjira mu minsi 40? Praying in the 40 days is not about religion. It's about results. results. Kuko bitangazwa na church ariko wowe uhereza izina ryawe 2023 iyi minsi igira irindi zina nibigana muri 2024 haba irindi zina bizaba ari bishasha ntabwo ari bya bindi bizamenyerewe. Why ninjira mu minsi 40? Ubanze ubyibaza nurangiza uvuga ngo nukugira ngo ndandure imisozi uvuge ngo iyihe uyivugiye ari numara wijire masaza nunasoza ubaza Imana ngo Mana reka ndebe ko wamusoza ukomeza. Hari abantu bazavuga ngo jewe sinasubijwe. Oya nta muntu uzusenga ngo areke gusubizwa. Tibiba wizeye dore gusa Bibiliya iravuga ngo nusenga wizere ko ubihawe. Hari etape ya kabiri yo kandi uzabibona. Imana ishobora gusubiza ariko igihe cyo kubibona bitaraba. Ariko deja warasubijwe. Igisubizo kiri munsi. Some people will say, I have prayed, but I have never been answered. But I'm telling you that whenever you pray, you have your answer, because that's what the scripture says. When you pray, believe that you have received, and you shall receive it. So you might not receive it then, but the answer has been given. Nzanibuka ubuhamya Mama Konsili yigeze gutanga rimwe. I remember a testimony from Mama Konsili. Sinzi nimba nabuvuga kuko yabivuze ariko ndafite idea. I still have the idea of her testimony. I want to demonstrate how whenever you pray, God will hear and answer. Nimba yararose nimba yaragize gute ngo asobanura abona ngo niki gikuta cyatangiye gucengerwamo niki n'amazi. Urumva? No kicengerwamo n'amazi kiracahagaze ariko nirukarakara kera yagize gute yinjiye mwiki n'amazi. Ko umuntu bakishoka kuzareka kugwa wasubijwe kuva umunsi umutonyi utangira kunyagira cya gituta sigaye gusa gutemba no guhirima nguko amasengesho azakora. Shobora kuba narasenze kuva 2000 ngasenga 2000 2001 2002 2023 mwisho ntabwo nari nabona cyatangiye kunyagirwa amazi yatangiye gucengera muri rukarakara umunsi kizariduka niwo musi uzaba ubibonye ariko so umunsi byabaye kuva umunsi Imana yatangiye kugwisha imvura isenya wa musozi. Amen. Amasengesho ntazaho. Prayer doesn't go back. Zacuruza gusenga nunguke kunyurwa kuko iyo Mana ari yewe zacuruza gusenga. Sanababwiye ngo ndibaza amazuru ruka gucyaza kamaze. Mukuri business ya prayer. Prayer is a business actually. Amen. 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 Tugiye bimugoro batugiye gusenga. None turidura imisozi yo mu buzima mufite. Oya? Yawe personal. Oya? Tugiye kuridura imisozi itubuza kwinjira muri 40 jours. Now, at this time, we are not going to break the mountains, personal mountains. We're going to break the mountains that hinder us from entering the 40 days. Tell your neighbor, Pastor is going to give you news. Ubu nyine nimba mwafashe icemezo cyo kwiyiriza amakuru y'inoka saa 10 n'igice za nijoro na saa 11 n'iwicu uramutangira kumva inzoka ngo wamutangira uza wamumva amaguru y'inzara karanirwa gufata hasi utaratangira kugenda kera uwo ni umusozi. Now the news that I'm telling you is if you have decided to fast
early in the morning, in the dawn, you will feel so hungry that you won't be able to move. Abandesha nidatangira kuvuga mu rukerera wewe ejo uzaza kugera mu masaha 8 saa 9 umwijima uhaye ubutika ngo bu wazugira ngo kandagira kuzuma umuguru karafata ukazumva icwe ko kirakurenga atariko iyi minsi 40 ndacyayirangije ngo ko murabona ko kirangiye ngiyi oya yewe ni imisozi tusanzwe ubuzuka mu gitondo kajya mu kazi utariye ukageza saa 10 n'ejo utarahuma kandi amaguru atarajuma wayi byaje ni imisozi. Abandi muri uratangira kwaka n'uwaka uzawumva hano mu Kameme ikiguruguru cyane esto miranije we kutarakurya umunsi wagaza wirirwa mu kazi kandi utari iyo imisozi tugiye kwirukana iyo. Abandi mitwe baramababuza ku mutwe wa n'ubu bakubwira ngo n'umwizara abandi baje kwa muganga muganga naje kwandika ordonnance ayiwe imisozi tuyirandure yo kanyagwa. We are going to pull down those mountains, the mountains that will hinder you from entering the 40 days. In the name of Jesus. Abandi bagiye kuba busy mu kazi. Others are going to be busy in their work. Amaze saa 11 zo kuja gusenga hano. Rukoloro. Ugira ngo ni business igiye gutera imbere. Yo, abandi babasuka amadosiye. Abandi bibacanga nukubita ishuri yawe babyanga bagusubizemo kugira ngo iminsi 40 gucanga. Tugiye gucinzira byose bigororoke bije mu nzira mu izina rya Yesu. Nugira gutakana kitsa muneta niki kwa muganga tuve tugiye gukinga iyo misozi mu izina rya impamvu zitagira aho zishingiye zitari zinasanzweho zizanwa na shitani. We are going to pull down all the mountains that are going to hinder you from entering into the 40 days. It could be a busy day at work, it could be any other thing. Ubonye mbanje ngutanga umurongo n'izindi kuko arugure n'ingere gusa aba intercessor nimufate za mikoro. I have given you the go ahead to start praying. You just have 10 minutes. Tuzaba tumaze kurandura imisozi. We tumurabanza muririmbe kidogo. Bukidogo nibahaguruka gusa ariko mikoro zabaye nkese. Noneho gutya ubugana kagomze kuvuga mpaye mbona ko kera mwatangiye guhaguruka ntabikino musarire twebwe abashumba bujya twatwumva shitani iyo yamenye ko tugiye kwinjira mu masengesho. For us pastors, we understand when Satan knows that we are going to enter the prayers, we are going to walk in the church. No one stays in their seat. We are going to fight. Mutuyobore bukeya akaririmbo gatkane murakomeza muririmba abandi dutangire dusenge mu izina rya Yesu turandura imisozi yose. Tugende kubite mu cyagisinimba mwari mwakishe ariko dufite backup yemwe. Hallelujah. Asifiwe.
Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, uri mwiza. Yesu uri mwiza, uri mwiza. Yesu, haleluya. Amla shata, amashi, amla, amla shata, urarindura imisi. Yesu amla shata, Mani shobora byose imbaraga zawe. haleluya. Mani itanga imbaraga. Mani itanga imbaraga. Iyi minsi 40 turayibona. Iyi minsi 40 tuyishyize mu biganza byawe. Kora ku mitima y'ubwoko bwawe. Kora ku ngingo z'abana bawe. Kora ku mibiri yacu. Kora ku mibiri y'abakobwa. Kora ku mibiri y'abamama. Kora ku mibiri y'abapapa mwana. Kora kuri buri bugingo bwose mwana. Umwuka w'ubwoba turawuheza. Manura imbaraga zo guhagarara muri aya masengesho. Utsindishirize ubwoko bwawe. Mu izina rya Yesu. Fata buri rugingo. Woherezamo imbaraga z'umwuka wera. Fata buri mubiri wose. Fata igifu cyacu. Fata amaraso yacu. Fata amagufa yacu. Fata umutwe wacu. Fata amaboko yacu. Fata amaguru umubiri wacu. Receive my Lord. Prepare my Lord. Receive my Lord. Imisi 40 ise mu biganza byawe. Turabona imbaraga zawe. Mu mirimo yacu. Turabona imbaraga zawe. Mu kazi kacu Mana. Turabona Mana. Ibitekerezo byose bituma tujya imbere yawe. Nabifungura amaso yacu. Nabifungura ibitekerezo byacu. Nabikoze amaso yawe gusa. Kuko imbaraga zacu. Imbaraga zawe. Aho zitangirira. Niho zacu zigarukira. Aho utangirira. Aho dutangirira. Nabisuka. Nabitemesha. Nabitemesha. Iyo migezi yawe. Nabitemesha. Iyo soko yawe. Nabitemesha. Imbaraga zikirera. Umwuka w'imbaraga. Umwuka w'ubutware. Umwuka w'ubutsinzi. Umwuka w'amahane. Umwuka w'kugerera. Uhereye umunsi wa none. Uhereye umunsi wa none. Umunsi wa kabiri. Umunsi wa gatatu mwami. Umunsi wa kane. Natongera abakosha. Natongera abakosha n'abana. Nasokongera abakosha n'abana. Metikongera abana. Sinda umubiri. Sinda umubiri. Uhera amajwi. Irukana. Yashyira kure yacu. Izina rya Yesu. Babohorwe. Washikamije bakwizera ibyiringiro byacu turabiguhaye muri iyi minsi 40 ubyazazana buri wese biri ku mutima yacu wowe urabizi umenyera kure ibyo twibwira umenyera kure ibitekerezo byacu turabikugomorera byose imitima yacu iraruse wemwe waruse waremerewe usanga n'abaruhura kuko nita kuri wowe hari uzakwitaho muri iyi minsi 40 irukana umwuka w'ubwoba irukana umwuka w'ugucika intege hamagara Uwiteka hamagara umwami wawe hamagara umutabazi wawe hamagara umukiza ariteguye Uzamura amajwi musenga. Abafite za mikoro mwese dusenge. Abafite za mikoro dusenge turandura imisozi. Mana yo mu ijuru uri Nabikora ku ngingo, nabikora ku birenge, nabikora kuri buri mubiri wose. Izina rya Yesu, izina rya Yesu. Suka izo mbaraga, tuzigenderemo, tuzikoreremo, tuzivugiremo, tuzitambukiremo, twambaye ubutware, bitwambike bundi bushya. Twambike Mana, cyangwa buri migozi, cyangwa buri bitsibo, cyangwa buri bitsibo tudasigira, cyangwa buri bitsibo tudafasha, dutambukane nawe, dutambukane nawe.
turiteguye tegura imitima yacu tegura imibiri yacu tegura umwuka wacu tegura ingingo zacu imigozi yose icike mu izina rya Yesu amahoro witeka nawe undi duhamagara nawe undi twiringiye nawe undi twizeye uwo mutabazi ari hafi yawe ntari kure yawe azagendana nawe azakorana nawe azavugana nawe azakwigisha azakuyobora utubashije utwongeramo imbaraga utubashije umwongeramo imbaraga muri iyi minsi 40 ibihe byo gusenga aho byabaye bikeya ubifungure udusubize iyo soko inyota yo gusenga inyota yo gusenga mu izina rya Yesu inyota yo kuramya mu izina rya Yesu inyota yo gushima mu izina rya Yesu birahari byo gushima birahari byo kuvuga birahari byo kukoreka ariko urabizi mu mbaraga z'amasengesho imisozi irareduka mu mbaraga z'amasengesho abadayimoni barahunga mu mbaraga z'amasengesho imisozi kurwahayo mu mbaraga z'amasengesho ibisubizo biraboneka mu mbaraga z'amasengesho urakoze mwami Yesu urakoze mwami Yesu reka dutuze twese imbere y'Imana tangira utekereze ya misozi yari imbere yawe iyo wagiye uvuga mu mazina ubyizere neza ko Imana wahamagaye kubw'imbaraga z'umwuka wera iyo misozi yaridutse tugiye gukora ibintu nka bingahe cyambere no gushimira Imana ko Imana yumvise iri sengesho ryawe ry'uyu munsi dutangiye dukingura amasengesho y'iminsi 40 bira bintu bizagutera ubwoba byose Imana yabiteye ubwoba Imana yabimaze ubukana iriya misozi nabiriya bikuta Imana yabiridoye cyo ni cyambere dukora icya kabiri ndaje kukibabwira turangije iki cyambere katuzamura amaboko buri wese ashimira Imana wizeye ko Imana yo mu ijuru yariduye iriya misozi nabiriya bikuta byose Mana turagushimiye utangizanije natwe iyi minsi 40 ibyari bimeze nk'imisozi ibyari bimeze nk'ibikuta bitubuza kugira ngo twoye kugenda muri urugendo tugenda mu nsinzi zose wabimaze ubukana byose wabiriduye kandi n'indimi zose bimeze nk'imisozi imbere yacu uri Imana yimva gusenga ntabwo tuzongera kubikiriyera imisozi yose ihindutse amataba kubw'imbaraga imbaraga z'umwuka wera asante kubw'imbaraga z'umwuka wera Mana turagushimiye kuko utangizanije natwe uru rugendo kandi tuzasoza turi kumwe nawe Mana turagushimiye turangije gushima reka twese muri ubwo buryo bwo gushima tuzamuye amaboko tuyazengurukiriza Imana tuyibwira ngo Mana twakiriye intsinzi yawe Yesu
Amen. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Izo ni za haleluya zirudira imisozi. Hallelujah. Icya kabiri tugiye gukora umunsi wo gutangira, niba wizera ko hari icyo Imana yagukoreye, reka tugusabe wubaka igicaniro cy'amashimwe, ituro ry'ishimwe, ubwira Imana ngo Mana twinjiranye nawe muri iyi minsi 40. Abafite ituro barashyira mu biseke, badushirireho na momo hariya, ukore igikorwa cy'ubuhanuzi, ubwira Imana ngo Mana uranejeje kandi numvise ko nakiriye neza kuganirizwa nawe, kandi n'ijambo ry'Imana nakiriye rinereka ko ya misozi yari imbere ngiye gukora igikorwa cy'ubuhanuzi. Iyo ni ituro rya mbere. Cya kabiri twavuze ko hari igiseke cy'ibyifuzo tuzasengera. Nimba warangije kubyandika byose, wumva ibyo winjiranye, iyo amazina y'iyo misozi ubizane ubishyire muri iki giseke. Turatangira kubisengera uyu munsi kuzageza dusoje iminsi 40. Abaririmbyi baririmba iyo ndirimbo, abafite ibyifuzo tuzasengera bashyira muri iki gitunga mu mazina y'imisozi yari kugoye, ubishyira tubisengere. Ariko kuko dusanzwe mu materaniro yacu dutanga ituro ry'ishimwe, ubwo rero dutanga amaturo, ariko n'ibyo biseke turaja gusoza tubisengera ibyo byifuzo. Abaririmbyi Abisiraheli bavimunyage, Uwiteka bacuye, bari bavuye i Babuloni bose bameze icyo gihe mu kanwa kabo hari huzuye n'ibitwenge. Icyo gihe indimi zabo zari zuzuye n'indirimbo. Yewe wa musozi muremure we, ubona wakora iki imbere ya Zerubabeli uzahinduka kuri kibaya. Yewe wa musozi muremure we, ubona wakora iki imbere ya Zerubabeli uzahinduka kuri kibaya. Imbere ya Zerubabeli uzahinduka kuri kibaya. Imbere ya Zerubabeli uzahinduka kuri kibaya. kadusenge. Mana yo mu ijuru, turagushimiye mugoroba mwiza uduhaye.
turashimye ko dutangiye iminsi 40 tutari twenyine. Tuzagendana nawe kuva kuri munsi wa mbere kuzageza umunsi tuzasoza. Amazina yose y'imisozi yari imbere yacu, yose iyo misozi izariduka, atari kubw'imbaraga zacu n'ubwenge bwacu, ariko kubw'umwuka wera. Niyo mpamvu Mana tugushimiye, kandi ibyifuzo byose bizaja muri iki giseke, amazina y'iyo misozi, uzabe uri Imana izashira iherezo, uzashira iherezo, uzashira iherezo, kandi utangiye no kurishiraho kugira ngo abana bawe bazashime, bazongere impundu zivuge Timasi iri mu kiganza cya Zorobabeli, mu kuboko kwa Zorobabeli, aribyo bisobanura gusohora kw'amasezerano yose. Wewe washizeho urufatiro, ni wowe uzazamura inzu kandi ni wowe uzayisoza. Ibyawe ntibigarukira mu nzira, biratangira kandi bigasoza. Usohoze amasezerano yose wavuganye n'ubwoko bwawe. Umugisha w'Imana, intsinzi ya Yesu, kunesha guturuka mu izina rya Yesu, kuduherekeze muri iminsi yose. Buri munsi, buri mugoroba, buri saha turabiguhaye. Uzayobore kuzageza umunsi tuzasoza. Cyubahiro n'ishimwe bikomeze kuba ibyawe. Tuguhaye amashi menshi n'impundu nyinshi kukugira neza mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Murakoze cyane. Umugisha w'Imana ubane namwe. Ejo kuwa mbere tuzaba turaha. Abazirirwa hano muzaze bafite umwanya. Intercession saa 11 n'igice amateraniro. N'ibyifuza batabyanditse muzagende mubizana, igiseke kiraha. Kandi ni iminsi 40 yo kwiriza n'amasengesho. Muzasenge, muzafate nibura umwanya mu upange, muzagende musenga kugira ngo muzabone gukora kw'Imana. Imana ibagirire neza. Tubifurije urugendo rwiza rw'iminsi 40 muzasoza mwuzuye amashimwe n'ubuhane. Imana ibagirire neza mu izina rya Yesu. Amen.